Yesu ashimwe. Amen. Bari mu nzira y'Imana, tubasuhuje mu izina rya Yesu. Abazumvira ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV. Nange ndabasuhuje, mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibahe imigisha. Amen. Tugiye kwenda ku ijambo ry'Imana. Imana n'ubundi impaye ijambo ryawe uyu mwanya, kuko ni ijambo ryawe nanjye, kandi ni ijambo Imana ishatse ko wumva kubera impamvu. Tugiye kuvuga ku rukundo rw'Imana. Dukunda kuvuga ku rukundo rw'Imana, ariko ntabwo wavuga urukundo rw'Imana ngo birangize. Kuko Imana ubwayo ni urukundo, ku buryo mbese kuvuga ku rukundo rw'Imana ni ukuvuga ku Mana ubwayo. Kandi kuvuga ku Mana ubwayo ni ibintu bikomeye, ni ibintu bitoroshye ku bwenge bwacu nk'abana b'abantu. Ntabwo dufite ubushobozi bwo kudefinisa Imana, bwo kuvuga Imana ni nde ngo tubivuge neza nk'uko bikwiye. No kuvuga ku rukundo rwayo nabyo kurudefinisa nabyo ntabwo byoroshye, kuko urukundo rw'Imana ni Imana ubwayo, cyangwa se Imana ubwayo ni urukundo. Ni ibintu bigize bimeze gutyo. Tugenda tuvugaho agace. Hari ibintu bitarabonerwa definisiyo kugeza uyu munsi, hari ibintu bitarabonerwa ubusobanuro muri fizike, cyangwa se tuvuge nk'amashanyarazi. Ntabwo kugeza ubu dufite ubusobanuro bw'amashanyarazi. Ni nk'uko tudafite ubusobanuro bw'Imana. Tuvugaho agace duhishurirwa n'ijambo ryayo, ariko ntabwo twayimenye uko yakabaye. Ubwo tugiye kuvuga ku rukundo rw'Imana, natekereje uyu munsi ndashaka kuvuga ku bintu bikomeye ku rukundo rw'Imana. Iyo ndatesha no kwiganisha ku rukundo muri rusange natwe dukunda, urukundo Imana dukunda ni urukundo rureze ubwenge bwacu. Ngiye gusoma umurongo umwe gusa, noneho umurongo udufashe kugenda twumva icyo Imana ishaka kuvuga uyu munsi. Abaroma 15, umurongo w'8, haravuga ngo ariko Imana yerekanye urukundo rwayo idukunda ubwo Kristo yadupfiraga tukiri abanyabyaha. Imana yerekanye urukundo rwayo idukunda tukiri abanyabyaha. Imana yerekanye urukundo rwayo idukunda. Twarakijijwe tukiri abanyabyaha nibwo Kristo yadupfiriye. Kristo yadupfiriye tukiri abanyabyaha. Turi abanyabyaha, si yo magambo akurikiraho ngo tuyirwanya, turi abanzi bayo, twanga Imana. Ariko Imana izo ntambara zimaze gutyo zacu izirengaho, nibwo Kristo yadupfiriye icyo gihe. Ni ibintu bikomeye cyane kugira ngo umuntu apfire umunyabyaha, kugira ngo upfire umwanzi, kugira ngo kuba Yesu yadupfiriye tumurwanya, tumwanga, ni ikimenyetso cy'urukundo utabona uko usobanura. Urukundo rukomeye cyane. Yewe ubu twarakijijwe, ntabwo yadupfiriye ubu ngubu, twarakijijwe kubw'amaraso ye n'ubundi. Ariko kubera dupfiriye tukiri abanyabyaha, ni ikimenyetso cy'urukundo, ni evidence ikomeye y'urukundo rw'Imana. Kristo yadupfiriye tukiri abanyabyaha ni ikintu gikomeye cyane. Ndashaka kubivugaho. Hari ibintu bigaragaza ikintu cyo bita proof, ikimenyetso kigaragaza kubaho kw'ikintu. Ikintu kigaragaza urukundo rw'Imana idukunda kiruta ibindi byose ni urupfu rwa Yesu. Urupfu rwa Yesu ni ikimenyetso simusiga cyerekana urukundo rw'Imana bitwibwe. Nutabisobanukirwa yenda kuko bigoye, ariko kwibuka ko Yesu yigeze gupfa ku bwacu ni ikimenyetso cy'uko Imana idukunda birenze urugero. Ntacyo tuzi uyu mwanya twavuga Imana yakoresha kugira ngo yerekane urukundo idukunda kiruta urupfu rwa Yesu.
ntago dufite kugeza ubu ntago tuzi nta nacyo urukundo rw'Imana Imana yerekanye urukundo rwayo idukunda ubwo Kristo yadupfiraga tukiri abanyabyaha Yesu niwe yapfiriye Yesu niho yapfuye tujye kubakora kuri uyu murongo hanyuma uyu murongo ufashe kumenya icyo Imana ishaka kuvuga uyu munsi ni igiki urukundo Imana idukunda kariya kageni rungana kuri iyi Yesu evidence aduha ikimenyetso Yesu aduha cy'urukundo dukunda ni urupfu rwe Imana ikimenyetso Imana iduha cy'urukundo dukunda ni urukundo rwa Kristo urupfu rwa Yesu rwerekana ikimenyetso simusiga cy'urukundo adukunda urukundo Yesu adukunda yaradukunze ni ikimenyetso simusiga cy'urukundo rw'Imana kuri twebwe Kristo yadupfiriye tukiri abanyabyaha urukundo ni ikintu gikomeye kugira inshuti kugira umukunzi ndashaka kuvuga kugira umukunzi hatarimo kubeshya no gupfisha gukunda bifite twebuze ubushize na madamu tuvuga ku kiguzi cy'urukundo burya ikiguzi cy'urukundo uburemere bwacyo nibwo bugaragaza urukundo ufitiye umuntu ahangaha urukundo rw'Imana ni rwabaye rwinshi cyane kugeza aho yumva habaho urupfu tujye dutanga utuguzi duto duto bahita dutanga ingero abantu mukunda mugenda mugira ibintu mubitangaho cyangwa se utuguzi mugenda mutanga sacrifice burya ubucuti buravuna urukundo ruravuna hari ibyo mutanga mutanga impano mugatanga igihe cyanyu hari ibikorwa mugenda mugaragaza byo ko mufite abo mukunda ko mubereka ko mubakunda hari ibishashi by'urukundo biboneka mu nkundo zacu abadukunda bakabona ko kuko tubakunda hari utumenyetso ariko uko bigenda bizamuka ntabwo urukundo rwacu rugera ku rupfu dukunda inshuti zacu ku kigero runaka ariko ntabwo bizamuka ngo bigere kuri ku kigero cy'urupfu nk'icyo tubona hano ku Mana urukundo Imana yadukunze inkundo zacu zigarukira hasi y'urupfu bigasubira hasi ariko Imana yo irazamuka bigeza n'aho urupfu ruzamo byerekana ko ibintu bitekerezo mu kanya nawe kandi ko nabiri ari kwivuga ngo nta kintu ngo itatwimye umwana wayo izabute kumuduhana n'ibindi byose itatwimye umwana wayo ikamutanga ku bwacu izabute kumuduhana n'ibindi byose ntabwo Imana yaduha Yesu ngo itwime ibindi ntabwo Imana yakubera urupfu rwa Yesu ngo ibereke impfu z'ibindi bintu bito bito ku bwacu ibiguzi Imana itanga cyangwa sacrifice Imana itanga ni byinshi ariko bigeze ku rukundo rwa mbese ku rupfu rwa Yesu ho biboneka yuko mu by'ukuri nta kimana itazaduha nategerezagaho nageze kure mu gutekereza ku rukundo rw'Imana nsanga hari ibyo tutazi ahubwo bijyanye n'urukundo rw'Imana kuba Yesu yarapfuye kuba Yesu yaremeye gupfa hari ibyo Imana iduhishiye byinshi bijyanye n'urukundo rwayo kuri twebwe tujye kuba ku magambo akomeye cyane uyu munsi ajyanye n'urukundo rw'Imana tukiri abanyabyaha Kristo yadupfiriye umunyabyaha bisobanura ikinyuranyo cy'umukiranutsi umunyabyaha bigiraga n'ikinyuranyo cy'umuntu mwiza umunyabyaha ni umunyamafuti umunyabyaha ni umugome umunyabyaha
n'umuntu mubi umunyabyaha n'umwicanyi umunyabyaha n'umunyenzangano umunyabyaha ibintu byose bibi ushatse wabishyira ku munyabyaha definition y'umunyabyaha ni umuntu mubi mu buryo bwose noneho kandi bivuga umunyabyaha ibivuga uwo muntu mubi muri ubwo buryo bwose ku Mana noneho ahanini nubwo umunyabyaha bagamira abantu ariko kujya bamenye kubagamira Imana umuntu iyo umuntu yica undi ni uko ari wabona ariko Imana yari arinduye Yesu nabwo bagize bati baramwishe ruba muntu n'umwicanyi ruharwa kugeza aho yica umuremyi kwica umuremyi wawe urumva se batakwica umuntu rero umunyabyaha rero ni umuntu mubi wujuje ibyangombwa by'ububi bwose noneho ikigera aho Bibiliya ivuga gutya ngo Yesu yadupfiriye tukiri abanyabyaha ni ukuvuga ngo tukiri abantu babi mu buryo bwose bushoboka niho Yesu yapfuye umuntu ukurikiyeho reka amasomo niho mwaba wa cumi kubyo mirongo wenda ukurikiyeho wa cyenda kuko ni mukumva bindigarira ko ntasomo ngo nkanswe ngo reka nkanswe bitandatu tukiri abanyantege nke mu gihe gikwiriye Kristo yapfiriye abanyabyaha birakomeye kugira ngo umuntu apfire umukiranutsi nkanswe umunyabyaha icyakora ahari byashoboka ko umuntu yatinyuka gupfira umunyangeso nziza ngo ariko Imana yerekanye urukundo rwayo idukunda ubwo Kristo yadupfiraga tukiri abanyabyaha nkanswe none ubwo tumaze gutsindishirizwa n'amaraso ye ntituzarushaho gukizwa umujinya w'Imana nawe ubwo twunzwe n'Imana kubw'urupfu rw'umwana wayo wadupfiriye tukiri abanzi bayo none ashaka kuvuga tukiri abanzi bayo none ubwo tumaze kungwa nayo ntituzarushaho gukizwa kubw'ubugingo bwe tukiri abanzi bande tukiri abanzi b'Imana tuyirwanya tuyivuga nabi tuyituka tuyisuzugura tuyanga mbese turi muri pozisiyo yo guhangana n'imana tuyibangamira mu buryo bushoboka bwose tuyirwanya twivuye inyuma tuyisuzugura tuyivuga nabi tuyisebya tuyanze n'umutima wacu wose nibwo Yesu yadupfiriye haswe none aya magambo nayatekerejeho nsanga ari byo bigisho bikomeye cyane nubwo turi abanyabyaha hari akantu k'urukundo imana yashyize muri twebwe tugendana wigana n'abagome bafite aho bumva bakunze yesu umugome ntashaka umugome akaba ari ahari umugome yagaba bose anica n'abantu ahubwo ariko agashaka umugore ibyo byose ni umwicanyi yanga n'abantu bose benshi cyane ariko agashaka umugore kandi ari umwicanyi umuntu akaba ari umunyenzangano yangana umuntu yanga abantu rwose pe uburyo bufate ko ari umuntu mubi cyane aho agashaka umugabo cyangwa agashaka umugore umuntu akaba ari umuntu mubi mu buryo bwose bushoboka abagamiye abantu bose ariko akaba afite abantu yumva akunze basangira akagwa cyangwa se akabyira akayoga tuba tumaze ari dusangire rwose ku munsi w'ino bafite umunsi mukuru n'ishimane nawe akagira abantu b'abagurupe y'abantu nka bangahe ibyo byose yumva akunze abandi bose baba bangahe ariko abantu nka batatu bane bakaba bati mujye muze dusangire rwose tunezerane muri twebwe rero nubwo turi abantu babi hari akantu k'urukundo imana yashyize muri twebwe n'abantu babi bangana banga abandi ariko bagira akantu k'urukundo muri bo bakunda abo bashakanye bakunda abana babo bakunda ababyeyi babo ariko akanga abandi bantu kuko hari akantu k'urukundo kamuri mu byose kamukundisha nibura bakeya kuri iyi si ako kantu rero niko nshaka kuvugaho uyu munsi dufite inshuti nyinshi cyangwa se dufite inshuti nkeya uko byabaye kose umuntu afite abo akunda ariko abantu dukunda baratuvuna si byo yewe burya urukundo ruravuna umuntu ukunda tuvuge
ariko ukundo gira gute ndo rurakomeza nubwo ngo abantu twanani imana ariko ukundo rw'imana ko ntiruvaho imana igahana ibyaha ikindi gahana ariko abantu bakanga bagakomeza bagakora ibyaha imana ariko ukundo rwayo rugakomeza ikindi gero no ku Isirayeli no basumbura imana imana yavuga tika ntumugaragu wanjye ariko Nebukadineza agenda abahondagure agenda abahondagura abatwara y'iminyago bagenda i Babuloni bamara imyaka myinshi 70 nabwo imana iri guhana ariko igahana ariko urukundo rukanga rukayihata hari mu bintu bigize imana dutabarwa cyane n'urukundo rwayo nubwo ngo umujinya imana igira hatabaye urukundo rw'imana twashe imana iti ndi imana ifuha imana iradufuhira cyane uyu muntu ukunda cyane uramufuhira imana iradufuhira cyane ku buryo agakosa ukoze birayibabaza cyane ariko urukundo rwayo rukaza rukagira urukundo rw'imana rumenejinga uko imana iteye kubera ko imana ubwayo ari urukundo birangira byose bibaye byiza kubera urukundo rw'imana uko byagenda kose urukundo rw'imana ruza ruhosha uburakari urukundo rw'imana ruza ruhosha ibyemezo imana yumvaga yafata urukundo rw'imana ruza rutegeka ibindi bigize imana tugakira gutyo ubwo abese bajya kwa Nebukadineza yabahondaguye abandi yabishe abandi bagendaho iminyago ariko urukundo rw'imana rurakomeza urukundo rw'imana nubwo urukundo rw'imana turacyabigenderamo niyo mpamvu tukiriho niyo mpamvu dufite agahenge ibyo byose imana yarabikoze abantu bagaguhinduka bigeze imana aravuga ati mwese nabateje amazi ntibumva nabateje umuriro ntibumva mu butayu imana yabahondaguriyemo miliyoni eshatu zagurutse mu Egiputa zijya i Kanani uretse abavutse nyuma uretse urubyiruko rwageze i Kanani abagurutse bose ari abantu bakuru bose uretse Yosuwa na Kalebu abandi bose baguye mu butayu urumva imirambo yaheze mu butayu kungana miliyoni abantu ntibumva ariko urukundo rw'imana rurakomeza ntabwo nzarimbura abantu uko byamera kose ndabakunda nubwo bananiye ariko nkunda abantu mbese niba ushaka kuvuga ibi ngibi nawe mujye mugereranya uko inshuti zanyu muzihanganira twebwe turagoroka inshuti ducana umubano n'inshuti twandika amabarwa yo gusezerera inshuti dufata ibyemezo bikakaye ku nshuti zacu bikarangira bityo bikarangira rwose bakava mu buzima bwacu ariko ntabwo tujya tuva mu buzima bwacu kubera urukundo rwayo ubwo igihe cyarageze imana yavuga iti noneho narabatwitse ntibumva nabashyize mu mazi bararohama ntibumva nabateje za mugiga ntibumva nabaretse bajya mu butayu bagenda nk'abacakara kwa Babuloni ntibumva nakoze byose ntibumva ariko ndacyabakunze ndabakunda imana yavuga iti noneho igisigaye ceceke basi sinakurikiye none imana iceceka imyaka 400 itavuga ndabica ntibumva ndabatwika ntibumva umwuzuro uraza ukabajya ntibumva mbateza mugiga ntibumva mbaha ibihano ntibumva none gaceceke ndumiwe gaceceke hari ukuntu uri kugira inshuti none gaceceke sindi bumwice byose ndabakunda ntabwo nabica noneho hariya twasubyeho ngo ariko imana yerekanye urukundo rwayo dukunda ubwo kristo yadupfiraga tukiranya ibyaha nawe munyumvire ibi bintu imana isanzwe kugira ngo yice abantu ubwayo ari yo igomba gupfa ariko niho duzingiye niho ushaka kutuvuga uyu munsi uyu mwanya urukundo rukugeza aho ukavuga uti inshuti yanjye aho kugira ngo nkibabaze ahubwo ari njyewe ugiye kugira gute kwibabaza ndagira ngo munigireho nyine inshuti mufite aho kuzifatira ibyemezo runaka bikakaye
kuko
biduha chance yo kuza kubaho no kuza gutegeza kubuzima bwacu no kubugingo bwacu tukaba twagaruka Imana yacu ntabwo ihutiraho biduha chance yo kugira ngo dukomeze kwibaza ku mibanire yacu nayo twebwe kuri kote yacu twe turafiringa biratunanira twebwe ku ruhande rwacu kukumana ko ni ok bimeze neza Imana ikomeza kwihangana kubw'amahirwe umuntu akibaza kaba ati Imana yihangana gutya nanjye wafata icyemezo kuko nkayubaha kandi nkuko bigenda bikunda kuri bamwe ahubwo tumva maze igihe nshayisha urukundo rw'Imana ndi kubona reka mfata icyemezo rwose ngarukira Imana kuko Imana yanyihanganira abakora abagasita ntibagire icyo baba abarwara bagakira abagambanirwa ntibicwe abadafungwa bagomba gufungwa abatsinda mu ishuri batagomba gutsinda yenda baneka bafasha mu buryo ubu n'ubu hari ibintu byinshi bakora business zigakunda abandi yenda ahandi byanze hari Imana igenda ikora byinshi byagikoma cyo kutunesha kutuhereza kugarukira Imana hari ibisubizo tujyamo tubamo mu buzima ubona mu by'ukuri Imana ibidukoreye ubwayo byagiye kudufasha none kwegera Imana urumva Imana ikora byose mu rukundo rwayo ku buryo iduha amahirwe yo kuba twagaruka icyambere ni uko kuba ugihumeka ni amahirwe ya mbere ufite amahirwe kuko umuntu wese ugihumeka ni umukandida w'ijuru umuntu wese ugihumeka yajya mu ijuru ntibishatse noneho kuba tugihumeka rero kandi ikaduha n'amahirwe yo kumva ko ijambo ryayo nk'uko noneho n'andi mahirwe imana iba itwongereye nibyo ni bazima n'ijambo yaryumvise bashobora guhinduka hari Imana ikora byinshi bidufasha kuba twagarukira Imana Imana ufata icyemezo ubwayo cyo kugira ngo Yesu apfe twe twebwe kuzapfa twebwe inkundo zacu nahoze mbabwira nk'uko twabivuze zifite ibyiciro bitandukanye ariko bigeze ku rupfu twese tumanika amaboko utangaho saha ngende ko ntekereza ntabwo ngo witangiye undi mu buryo ubu n'ubu ariko Imana urukundo rwayo rwegereje ko habamo urupfu uyu munsi tugiye kwibutsa urupfu rwa Yesu wari dupfire tukiri abanyabyaha tukiri abanyabyaha Kristo yaramanutse ubwe araza aradupfira uyu munsi ntabwo Yesu agusaba ngo upfe ntabwo ashaka gupfa rwose icyo agusaba ni ukugira ngo umwerekere yuko umurimo yakoze uha agaciro urupfu rwa Yesu Yesu ntabwo yiyahuye Yesu yarishwe yitwa ari gushaka kujya gukiza abantu bamufata bamumanika ku giti baramwica ari gushakisha uburyo agukiza ayo maraso ya Yesu yamenetse icyo gihe niyo ari kutuhesha kuba tumuvuga neza gutya ayo maraso ya Yesu yamenetse icyo gihe niyo aduhesha kuba abana b'Imana urukundo rw'Imana kuri twebwe twasabye ko hazana urupfu uyu munsi turi gutangazwa yuko Imana yadukunze tukiri abanyabyaha none twarakijijwe bamwe turabishimira Imana abatarakizwa nabo uyu mwanya bakwiye kumva ko bakwiye gukizwa kuko amaraso yarabonetse amaraso abaraho ibyaha by'abemeye Yesu bose tujye gusenga Imana mu kanya Imana yerekanye urukundo rwayo dukunda Imana yatanze ikimenyetso cy'urukundo rwayo mu rupfu rwa Yesu nta kintu dushobora kubona gikomeye cyane cy'urukundo rw'Imana ku muntu umwana w'umuntu kiruta urupfu rwa Yesu Imana yakatwira umunsi twongera kubwirwa urupfu rwa Yesu kandi rwabayeho mu gihe abantu bari kurwanya Imana ku buryo bukomeye cyane none Imana yashaka yuko uyu munsi natwe tugaragaza ku Mana urukundo tuyikunda kandi tugaragaza n'abantu turi kumwe inkundo tubakunda cyangwa urukundo tubakunda kuko Imana yavuga ngo ntabwo wava gukunda Imana utabona wanga mwene so muri kumwe iyo tuvuga mwene so cyangwa se mugenzi wawe dukwiye gukunda muri ikimenyetso ikimenyetso cy'agakiza ahanini kiganzwamo n'urukundo gukunda abantu
n'abatwanga tukwiye kubakunda ngo musabe umugisha ababangiriza mugire neza ababangi abarwanya mufashe abatabakunda abantu bose mubagirire neza mutitaye ukuntu babemereye mwebwe ngo kurwanya iruhande ngo kurwanya iruhande mubane n'abantu bose amahoro kurwanya iruhande saida yindi ntabwo uyikontorora ushobora gukunda umuntu we ntabwo ukundi ariko ntibiguca intege kurwanya iruhande kubuza umukundi nakwanga akwanga ibyo nakazi cyangwa ku ruhande rwawe umukundi ngo kurwanya iruhande kurwanya iruhande mubane n'abantu bose amahoro kuko kubana n'abantu bose amahoro bitworohereza no gukunda imana urukundo rw'imana uyu munsi ruje twereka yuko hari ibiguzi tugomba gutanga kugira ngo urukundo rwacu ku mana rugire ibimenyetso ibirwerekana tugomba kugira ibyo twigomwa tugomba kugira ibyo dutanga nk'ibitambo habuze gukunda umuntu ukwanga si igitabo gikomeye gukunda umuntu ukwanga ukamugirira neza ukamufasha ukamuvuga neza ntumusebye kandi akwanga ubizi yenda gucubaza nabyo ntabwo ngo namenya umuntu w'ubunyangayenda ariko ibimenyetso byerekana yenda ko ntaba atagukunda nibyo ushaka kuvuga ubwo abo nabo mvuyemo bakunda mubagirire neza mwe kubarwanya mwe kubasebya mwe kubandarika hanze nawe dukenera umuhe serivisi urumva uzi batagukunda rwose ntimutegereze ko bazabakunda hari abo tuzagenda dufata dukunze niyo birashoboka ariko mwe kurwanya iruhande mubane n'abo bantu bose amahoro kuko urukundo rw'imana ntabwo urukundo rw'imana ni urugero rwiza tugomba kwiyitaho we urebe ko umuntu agukunda kuko n'imana yadukunze tuyanga ngo tutabanze bayo tuyirwaye nawe kenshi yaje kudupfira tujye gusenga imana kristo yadupfiriye ubu tukiri abanyabyaha urukundo rw'imana rwerekanywe cyane ubwo kristo yadupfiraga tukiri abanyabyaha turwanya imana ifata icyemezo cyo kwerekana urukundo dukunda muri icyo gihe nyine turi abanzi bayo turwanya imana irekura yesu ngo apfe muri icyo gihe duhanganye n'imana turimo kuyirwanya bikomeye tuyisuzugura bikomeye tuyanga imana yavuga ati muranyaga kuko ndabibonye ariko reka yesu apfe ndebe ko nabakize nubwo munyanga ndashaka ko umukira ndashaka ko muzabaho ndashaka ko muzajya mu ijuru ntabwo nshaka ko satani azabajyana iyo azajya ndashaka kubakiza nubwo munyanga bwose imana igenda ikora tatative nyinshi zo kugira ngo umuntu abe mwiza umuntu biranga umwuzure ntacyo wahinduye rwose abantu bakomeza kwanga imana itwika isoko n'abagomora abantu bakomeza kwanga imana iteza ibyago abisirayeli mu butayu mu gihe ikabica abantu bakomeza kwanga imana ijyana ituma nebukadineza arwanya abisirayeli batsinda ajyana nk'iminyago i babuloni ariko ntibyatuma abantu bakunda imana yavuga iti ntuceke abantu ndabona bananiye ntuceke ntuze kuko sinabica reka ntuze gusa ngira ntuceke imana ntuceke imyaka 400 itavuga ariko urukundo ari rwinshi urukundo rubyigana mu mana ndetse kitari ngo ndabakunze bigeze aho batukwa guceceka birandambiye reka ahubwo ntabwo umwana wanjye none ntagenda apfe inyuma yo guceceka kw'imana nibwo umwana yohereje yesu tatara yohereza yesu tugenda upfira aba bantu kuko guceceka nabyo numva bidahagije ntabwo ari igisubizo reka genda upfe abantu bakize gutyo ni uko nyuma y'imyaka 400 imana icecetse nibwo yesu yamanutse araza apfira abantu bakomeje gusuzugura imana abantu bamaze kubona yesu apfuye nyine ubwo bamwe barishimye abandi bari gutari ko yesu yarakemuye ikibazo cyane hagati y'imana n'abantu kubw'urukundo rw'imana abantu dukira gutyo ubu rero ntabwo turi gutangaza rero yesu wapfuye akazuka turi gutangaza urukundo rw'imana rwabonekeye muri yesu tugutangaza urukundo rw'imana rubasha gukiza abantu bose babishaka tugutangaza urukundo rw'imana twerekane mu gihe turwanya imana tuyisuzugura bikomeye turi kuvuga urukundo rw'imana imana yerekanye atari uko tuyikunze ahubwo kubera ko iyo idukunze ifata umwanzuro wo kugira ngo yesu apfe ariko twidukire imana yemeye ahubwo kugira ngo imana itwice
yo yemeye gupfa kabivuge gutyo aho kwica imana yarishwe ndavuga mu buryo bwa Yesu Kristo nyine imana ikunda umuntu ku buryo ubwawe vuga uti reka ngewe mpfe ntabe Yesu apfe ariko abantu babeho urukundo rungana gutyo nibwo dukwiye kwigana urukundo rutuma umuntu yibagirwa urukundo rutuma ukomeza gukunda umuntu nubwo ari mubi akurwanya akwanga urukundo rutuma ukomeza kwihangana abantu bakurwanya rwose pe batanabihisha urukundo rutuma utanga abantu wagujye kwanga ubundi urukundo rutuma imana ikwereka akavuga uti uriya muntu afite ku rukundo rwanjye afite ikigero cyiza cy'urukundo rwanjye kuko abasha kwihanganira abantu bamwanga bose imana ikamutangira abone ikavuga iti afite urukundo ruva kuri njyewe mu kigero cyiza kuko yihanganira abantu bamwanga kariya kageni urukundo yesu aza kudupfira tukiri abanyabyaha ngiye gusoza ngiye gusenga ariko ngo imana yageze aho urukundo ruba rwinshi cyane aho kugira ngo yice abantu bamare ko birangire yo ifite umwanzuro w'uko Yesu apfa urukundo rurangira imana ariyo yemeye kuganzwa reka bivuge gutyo kugira ngo ikize umuntu ntabwo twatsinze imana ahubwo imana yemeye gusa nk'aho iganje ku ruhande rwayo kugira ngo twebwe idukize ntabwo Yesu yapfuye ari uko ari umunyabyaha ahubwo yemeye gupfa kugira ngo twebwe tubeho urukundo rero twacu ntabwo dufite ni urukundo rukwiye kudufasha gusa nk'abiyibagirwa bibiliya ngiye mvuga ngo buri gihe ngugira mwene so nk'aho akuruta twebwe ntibubaga intsinzi mbese guha agaciro mugenzi wawe ugasa nk'aho wiyibagiwe na sipe nziza mu maso y'imana imana yo yiyibagirwa Yesu arapfa ariko abantu bose ibaha amahirwe yo kuzajya mu ijuru tugiye gusenga imana imana idufashe kumva neza ijambo ijambo ry'urukundo rw'imana ntabwo rw'imana barurangize ariko tuvugaho agace ariko imana idushoboze iri jambo rigusigire isomo ryiza ry'uko imana kugira ngo yice abantu bamareho iyo yemeye gupfa mu buryo bwa Yesu ikemura ikibazo gutyo urukundo rwayo navuga ko rwagize rugera ku ntego yarwo yo gucungura abantu bayirwanyaga gusenga imana mwami Yesu tugushimira ijambo ryawe warakoze cyane ubwo wadupfiraga tukiri abanyabyaha wadupfiriye turi kurwanya ariko urukundo rwawe iyo turwibutse nyine tubona yuko wakoze umurimo w'ubutwari cyane ndetse turagukunda natwe cyane abakumenye tubona yuko rwose uri inshuti yacu ufite izindi zose kuko utitaye ku bugome bw'abantu ahubwo warebye inyungu z'abantu bose aho wibagiwe izawe uza gupfira abantu Yesu turagushimye cyane kubwo urupfu rwawe wagaragaje muri kiriya gihe tukiri abanyabyaha uyu munsi rero twarakumenye udushoboze gukunda bagenzi bacu ariko cyane cyane tugukunde wowe kuko ari wowe wadukunze mbere y'uko tunagukunda urukundo rwawe rero kuruvugaho birenze ubwenge bwacu ndasabye kugira ngo umwuka wera aherekeze iri jambo asobanure buri wese urukundo rw'imana maze bitubashe no kugira urukundo muri twebwe rwuzuye ruri ku kigero cyiza wishimira mu izina rya Yesu amen.